Hello friends and family, nize kumeze neza, utameze neza nkomeza kubifuriza kumera neza. Aka rero ni kakanya n'ubundi dukomeje kurebera hamwe incamake za filime yacu dukomeje gukunda kandi yakunzwe cyane, Inzira y'Umusaraba. Rero ubu rero tugiye gukomeza kureba n'agace gaheruka. Se ubundi kagenze gute? Rero nimba ari bwo mbere tujya kubana hano, ndagusaba gukanda subscribe, ndagusaba gukanda subscribe kugira ngo tujye tubana umunsi ku munsi, kugira ngo igihe utazajya ucikwa ndetse ugacikwa na videwo dushyizeho. Rero nimba wamaze gukanda subscribe, ukaba wamaze gukanda like, ugakanda share, ugakanda ugashyiraho na comment, reka duhite dutangirana n'igice cya 85 cy'ukuntu cyagenze. Muribuka ko ubushize twe twabonye uwitwa ba Kamarade bari barisubije umuti wa Iribagiza. Rero hano Kamarade na Emile bari bagaruye umuti ngo bawuhereze Iribagiza, ariko Iribagiza akomeza kunangira umutima, ubona yuko umuti atawushaka. Ariko Kamarade na Emile bakomeza kubwira Iribagiza ati: "Uyu muti ugomba kuwunywa, ugomba kunywa kuko uzibuka ibintu byose, uzibuka ibintu byose." Ariko Iribagiza ukabona ibyo bintu ntabwo arimo gushaka kubyumva, ahubwo arimo kubaza impamvu Kamarade atagaruka mu rugo. Kamarade arangije aramubwira ati: "Ngewe ntabwo nagaruka muri runo rugo, runo rugo rwakugiriye nabi, cyangwa runo rugo rw'abagome, urugo rw'abatindi, urugo umuntu wese ntabwo yakwifuza kurubamo, uru rugo ni urw'abahemu." Barangije uwitwa Emile aravuga ati: "Uyu muti ndimo kubona utarimo kumva, uyu muti ndaza kuwihera Cyusa, ndaza kuwuha Cyusa." Ubundi ni kuvuga ati: "Ndaza kuwuha Cyusa, ubundi ndabizi neza ko azawuguha, ndabizi neza ko uyu muti Cyusa azawuguha." Barangije bahita biyuririra igipangu, baramubwira ati: "Turagiye, kandi ntuze kuvuga ko hano hari umuntu wigeze uza." Ese Iribagiza kuki atarimo gushaka kunywa kuri uyu muti? Iribagiza kubera iki atarimo gushaka kunywa uyu muti, kandi uyu muti ari umuti ugomba kumugirira akamaro? Aho rero twavuye tuza tugaruka aho uwitwa Iribagiza, uwitwa Cyusa arimo kuvugira kuri telefone, yari arimo kuvugira kuri telefone, arimo kuvugana na gitifu, arimo kumubwira ati: "Ngewe imyiteguro nyigeze kure, imyiteguro nyigeze kure." Ubwo yavugaga imyiteguro yo guca mu murenge ndetse n'umukunzi we Iribagiza, ati: "Imyiteguro nyigeze kure kandi rwose nta kibazo na kimwe gihari." Ako kanya nibwo uwitwa Iribagiza yahitaga aza kumureba iwabo, yazaga kumureba iwabo. Aje kumureba iwabo, Iribagiza yahise amubaza ati: "Uwo ninde murimo kuvugana?" Undi amubeshya ati: "Ni umukobwa," ariko ubona arimo gukina. Arangije barimo kuganira ngo ati: "Chéri wanjye, humura, ntabwo ari umukobwa, ni njyewe narimo kuvugana ahubwo na gitifu, narimo kuvugana na gitifu." Barangije baraseka. Ako kanya nibwo hahise haza mama wa Cyusa, nawe yaramubwira ati: "Iribagiza, nari nkukumbuye." Aramusuhuza cyane, kuko noneho urimo kubona noneho ko urimo gusatira yuko noneho ibyo yifuzaga, yuko Iribagiza amubera umukazana, birimo gusatira. Arangije aramubwira ati: "Se umuti bimeze bite?" Undi amenya yuko umuti, ati: "Ngewe umuti nawuhaye papa wanjye." Mama Cyusa ararakara, aramubwira ati: "Kubera iki ibyo bintu wabikoze? Wakoze iki cy'ibyo bintu? Uriya muti ko ari wowe umuntu ufitiye akamaro, uriya muti ugufitiye akamaro, kuki wagiye gukora ibyo bintu?" Ati: "Ariko umuti nubwo nawuhaye papa wanjye, ariko ba Kamarade bawatse, barawumwatse." Mama we ahita asubiza umutima mu gitereko, aravuga ati: "Ahwi!" Ati: "Noneho ibintu bibaye ibindi." Arangije Ati: "Noneho ubwo byagenze gutyo, ndumva noneho nta kibazo cyane, nta kibazo cyane noneho ubwo byagenze gutyo." Ati: "Ariko wa mwana we, ugomba kuba ufite ikibazo, ugomba kumenya abanzi bawe, ugomba kumenya abanzi bawe. Sinzi impamvu uba ugenda utwara ibintu gutyo." Witwa Cyusa aravuga ati, arishima, aravuga ati: "Ubundi sinumva ari sawa." Ati: "Noneho ubwo umuti wasubiye mu maboko wa ba kamarade kandi aribo bawuzanye," ati: "None ibyo noneho biroroshye." Wibuke ko Cyusa hano niwe wari ureze uwitwa Iribagiza, amurega kuri mama we, amubwira ati: "Uyu muti nyine yarawutanze." Mama arangije asa nk'urakaye, ariko aravuga ati: "Wa mwana, ugomba kwitekerezaho." Arangije aragenda. Cyusa asigarana n'uwitwa Iribagiza, aramubwira ati: "Nizere ko utarakaye yuko nkureze." Ati: "Nizere ko utarakaye." Ati: "Kuko ibi byose ni wowe." Ati: "Ibi byose aba ari inyungu zawe, ibi byose aba ari inyungu zawe." Aha aho ngaho rero turangije turahava barimo guhoberana n'uwitwa Cyusa, tugaruka kuri Iribagiza n'ubundi hano arimo kubura mu mbuga. Uwitwa musaza we rero twabonye w'umupolisi Iribagiza ataramenya, araza, arangije aramusuhuza ubwo yari avuye mu nzu, aramubwira ati: "Rero maze iminsi nza hano ngira ngo mbaririze cyangwa mperereze kuri mushiki wanjye." Ati: "Rero uyu muryango warambwiye ati mushiki wanjye yarapfuye." Ati: "Rero nari nje hano kugira ngo bajye kunyereka ahantu bamushyinguye." Undi aramubaza ati: "Se mushiki wawe yitwaga nde?" Undi aramubwira ati: "Yitwaga Iribagiza." Iribagiza yumva niwe, ariko Iribagiza ntiyamubwira ati: "Ni njyewe," ahubwo aramwihorera, aramubwira ati: "Okay." Ati: "Noneho ubwo bakubwiye gutyo, it's okay." Undi aramubwira ati: "Se ahubwo ni amakuru wowe waba ufite?" Nawe ati: "Reka reka." Iribagiza uko ni amakuru na makeya arimo gushaka guhereza muno musaza we, kuko Iribagiza kwa guca mu bintu byinshi aba azi ko ibintu byose bishobora kuba ari ibibeshyo. Ako kanya uwitwa coach yahise ahagera, arangije asuhuzanya na Iribagiza, asuhuza ndetse n'uyu musaza wa Iribagiza. Umusaza wa Iribagiza abonye bikomeje, abonye nyine haje undi muntu, aramubwira ati: "Okay." Arabasezera, arangije ahita yigendera. Uwitwa rero coach arangije aramubaza ati: "Se bimeze bite by'uyu muntu?" Ati: "Rero uno muntu aje ambaza ngo yabuze mushiki we, ibintu nk'ibyo ngibyo, ngo yaraje hano ngo ajye kumwereka ahantu, ngo bamushyinguye." Ati: "Ahubwo ikintangaje ni ukumva avuga ngo mushiki we ngo ni njyewe, ngo Iribagiza." Undi amubwira ati: "Uramubwiye?" Uramubwira ati: "Reka reka, ntabwo mwibwiye." Ati: "Njyewe ntabwo ibyo bintu nabimubwiye." Ariko witwa nde, witwa nuza coach aramubwira ati: "Rero coach," aramubwira ati: "Nyamara uno mugabo mubonye hano kenshi kenshi gashoboka. Rero ugomba kwitonda kuko ushobora gusanga ibintu arimo kuvuga nibyo." Ati: "Ahubwo ntukajye ngo utekereze ngo ibintu biri negativity gusa, kandi uno mugabo ushobora gusanga koko ari musaza wawe." Undi aramubwira ati: "Reka reka reka." Ubona nyine uwitwa Iribagiza ahatemo gushaka kubyumva, kandi nyamara uyu nguyu ni musaza we. Murabyibuka yuko ibi byose, urabyibuka uno musaza wajya kuza witwa Rugema, amenya amakuru yose yuko hari musaza we ugiye kuva hanze kandi yabaye umupolisi, murabyibuka. Ese musaza we ahubwo namara kumenya yuko uyu muryango wafashe nabi mushiki we, bakica n'ababyeyi be, uyu muryango uzahura n'ibibazo bingana gute? Uzahura n'ibibazo bingana gute? Bimwe bibazo bikomeye cyane. Ariko witwa coach akomeza kumubwira ati: "Rero nimba utizeye, ahubwo uzacunge uyu musaza wawe, ndetse arimo kuganira n'ababyeyi bawe, uzabacunge nyine, ubumvirize, nibwo uzamenya amakuru neza, tuzumva umenye amakuru neza yuko." ibintu bimeze. Aho ngaho turangije turahava, duhita twizira ahantu hari mama wa witwa mama wa Cyusa ndetse na Cyusa. Cyusa arimo kumubwira ati: "Ndashaka kuguhereza inkuru." Undi aramubwira ati: "Se mwana wanjye, ni iyihe nkuru kurimo kunyicisha amatsiko?" Ati: "Ndashaka kukubwira yuko umwana wawe atakiri single." Ati: "Umwana wawe yabonye umukunzi." We yavugaga Sylvie. Ubwo mama we abavugije impundu, avuza impundu nyinshi cyane, ati: "Imana ishimwe!" Ati: "Ubu n'umwana wanjye agiye kurongorwa." Ati: "Cyane." Ati: "Se ninde?" Ati: "Rero," ati, "utagira ngo ni na kure." Ati agiye kurongorwa na musaza w'umugore wanjye. Mama Cyusa akimara kumva ko ari musaza wa Iribagiza, ati: "Atawe!" Ati: "Wa wundi w'umupolisi?" Ati: "Yego." Ati: "Ye baba we!" Ati: "Imana naba ngize!" Ati: "Imana naba ngize rwose, wongeye kugira umukwe w'umupolisi." Ati: "Rwose byaba ari byiza cyane." Uwo ubona yuko mama Cyusa yaba yishimiye uwo mukwe, yaba yishimiye musaza wa Iribagiza nk'uko yishimiye Iribagiza. Ati: "Rwose byaba ari byiza cyane." Undi aramubwira ati: "Ariko ikibazo gihari ni uko nta n'umwe wabibwiye undi." Ati: "Ahubwo ni uko uwitwa Sylvie we amukunda, yaramukunze, ariko ntabwo nyine yarabivuga." Murabizi ko mu muco w'Ikinyarwanda ntabwo byoroshye kubona umwana w'umukobwa ajya kubwira umuhungu ko amukunda, ngo ari gufata intambwe ya mbere ngo ajye kubwira umuhungu yuko amukunda. Ariko arangije aramubwira ati: "Rero sinzi nimba ari wowe uzafata intambwe ya mbere akabwira mama we," ati: "ahubwo ubahuza, kuko Sylvie rwose we aramukunda." Mama wa Cyusa ahita yongera acika intege, bati: "Ah, nari nzi ko byarangiye." Ariko ubona yuko umuryango wo kwa Cyusa rwose wakishimira na musaza we nk'uko bishimiye na Iribagiza, bishimiye na Iribagiza, ko rero bakishimira na musaza we, kandi twabonye ko musaza we nawe ashobora kuba ari imfura. Rero igitangaje, twahise tuva aho ngaho, turangiye tuhita twigarukira ahantu hari Kanyana ndetse na Coach. Kanyana ubona yishimye cyane. Coach aramubaza ati: "Se bimeze bite?" Ati: "Bimeze bite ibyawe, umeze neza?" Ati, undi aramubwira ati: "Nanjye meze neza cyane, meze neza cyane rwose kandi ndanishimye." Aramubaza ati: "Se wishimishijwe n'iki?" Ati: "Aka kanya rero ndi mu rukundo, ndi mu rukundo rumeze neza, rukurumana, rwanyokeje." Undi aramubwira ati: "Eee, uri mu rukundo?" Ati: "Yego." Ati: "Se uri mu rukundo nande?" Ati: "Ndi mu rukundo na musaza wa Iribagiza." Karabaye. Ati: "Se gute?" Ati: "Njyewe musaza wa Iribagiza naramukunze." Ati: "Se warabimubwiye?" Ah, ati: "Se urukundo," ati: "nyine naramukunze, nuko nyine tutarabijyamo." Mwibaze, Sylvie inshuti ya Kanyana, mwebwe ko ari inshuti, bakunze umuhungu umwe. Ese hano ho ntabwo hazazamo urwango? Ese wenda ko tuzi Kanyana wenda yuko we asenga cyane, ntabwo bo bazabyegeriza imitima ngo usange bagiye kuba nka Kanyana, nka Iribagiza ndetse na Isimbi? Ese koko nta rwango ruzavamo, nta yandi makimbirane azavamo, uwitwa Sylvie n'uwitwa Kanyana bagiye gupfa umugabo? Ako kanya rero nibwo hahise haza mama wa Isimbi. Arangije araza ahita abwira Kanyana, aramubwira ati: "Rero mwe muzi n'ikindi, ibyo mutegura byose, ibyo mwajyamo byose, nta n'umwe uzajya mu murenge wa Iribagiza." Ati: "Nta n'umwe uzajya mu murenge wa Iribagiza, mubyumve gutyo, mubishyire mu mitwe yanyu, nta kugorana, nta kugira ute, nta n'umwe uzajya hehe? Mu murenge wa Iribagiza. Mubimenye gutyo, mubishyire mu mitwe yanyu, nta kugorana." Abandi baravuga ati: "Se ibyo ni ibiki?" Ati, undi arangije ahita yindukira abwira Coach ati: "Wowe uzagende," ati: "kandi nawe nujyayo ntuzagaruka hano," ati: "ariko ntuzashuke uyu mukobwa." Undi aramubwira ati: "Ariko ntabwo kuba njya gushyigikira murumuna wanjye." Nkanamusinyira. Ati: "Hoya." Ati: "Ni ahantu uzajya, ni ahantu muzajya, mubimenye, ubishyire mu mitwe." Arangije ahita agenda. Intambara yo iracyakomeje, ariko ikeneye ubwoba ni uru rukundo nanone rugiye kuzamo hagati ya Sylvie na Kanyana, bakunda umugabo umwe. Rero mukomeze mukore subscribe kugira ngo dukomeze turebere hamwe uko filime Inzira y'Umusaraba irimo kugenda. Ciao ciao, mukomeze mugire ibihe byiza.